Nongeye kubasuhuza ndetse mbifuriza n'ikaze ku yacu no yacu Update Trends, ikomeza kugenda ibagezaho amakuru agiye atandukanye. Uyu munsi twahisemo kuvuga ku cyamamare bita Lucky Dube, komeza no kumusaba iruhuko ridashira ku Mana, umwami wa reggae. Lucky Dube ni umusore cyangwa se ni umuhanzi w'umunya South Africa. Ubundi amazina ye bwite yiswe n'ababyeyi ni Lucky Philip Dube, akaba yaravutse ku itariki 3 z'ukwezi kwa 8 1964. Lucky Dube mama we yitwaga Sarah Dube. Papa we ntabwo ari agenda agaragara bitewe n'uko ngo ababyeyi be batandukanye mbere y'uko avuka. Ubwo rero ni wa mwana wabyawe hari nyina wenyine, papa we ntawe uhari, mu buzima butoroshye bitewe n'uburyo ki ngo mu kuvuka kwa Lucky Dube byagoranye. Niyo mpamvu nyina yahisemo kumuha iryo zina ryitwa Lucky, umunyamahirwe, kuko kuvuka byari bigoranye, kandi ikindi yavukiye mu buzima bw'ubukene, nyine byari bigoye mu kubaho kwe. Lucky Dube yatangiye gufata inshingano akiri muto, kuko batubwira ko Lucky Dube yatangiye kujya akora mu majaride, akora nk'umugardener, kugira ngo arebe ko yagira icyo afasha ababyeyi be kugira ngo babeho, kuko ubuzima bigaragara ko bwari bugoye. Lucky Dube ubwo yari akiri mutoya, mbere y'uko agenda gukora muri ayo majaride, nyina yaje kugenda kugira ngo akomeze kugenda ashaka imibereho. Ngo yakuze ari wa mwana urezwe na nyirakuru, ubwo nyina yagendaga ashakisha impande n'impande arebe ko bakomeza kubaho. Lucky Dube yatangiye gukunda kuririmba kera, kuko tuvuga ko bwa mbere yatangiye kuririmba ari muri korali yo muri secondaire, ariko nyuma yaho yaje gufunga itsinda rye ryitwaga Sky Band, we n'inshuti ze. Iryo tsinda rye barakoze, baragenda barakora ibintu bigiye bitandukanye, ariko aza kujoininga band bitaga Love Brothers, band yari izwiho mu kuririmba kuririmba style z'Abazulu bitaga Mbaqanga style. Ubwo yaje gutangira career ye yo kuririmba reggae mu 1985, ndetse Lucky Dube akaba afatwa nk'umunyafurika wa mbere rwose wacuruzaga imiziki yo muri style za reggae mu gihe cye. Ubundi yatangiye kwamamara cyangwa kumenyekana nyuma y'uko yaririmbye muri festival bari bise Sunsplash Festival muri Jamaica. Jamaica tuzi ko nyine naho ari ahantu iriya njyana ya reggae ikunzwe cyane. Yumvikana ko ubwo rero yatangiye nayo kumenyekana, kugenda afata hit nyuma y'uko aperforminze muri iyo festival bari bise Sunsplash Festival. Lucky Dube rero yari umugabo wubatse, kuko yari afite umugore bamwitaga Zanele Maduri. Yari afite abana barindwi, abahungu bane n'abakobwa batatu. Rero ijoro ryababaje benshi, ryaje ari nijoro rwose wese atakifuza kuba yasubiraho, yakifuza ko ryakabaye ryarabaye. Ijoro ryo ku itariki ya 18 z'ukwa 10 2007, nyuma y'uko yari amaze kujyana abana be babiri kwa uncle wabo, ubwo yari ari gutaha, ubwo yatatswe n'ibijura bibiri, bikaba byaramurasiye mu modoka ye, akaba aribwo mu gitondo baje gusanga yitabye Imana. Ndetse bikaba binavugwa yuko abo bajura bamurashe atazi ko ari we, kuko nyuma yaho baje gusanga uwo barashe burya nabo bamufanaga, birababaza cyane. Ubundi Lucky Dube ni umuhanzi wakoraga cyane, kubera ko muri career ye yabashije kuba yashyira hanze alubumu 22. Urumva ko ni alubumu nyinshi ku muhanzi nk'uwo wakuriye mu buzima bugoye, ariko wakomeje kugenda strugglinga akabasha kugera kuri byinshi byari bigaragara nk'aho bigoranye kuba yabigeraho. Ubwo rero indirimbo ye ya mbere batubwira ko ari indirimbo yitwaga One Love. So ubwo rero ndumva ari ibyo twabwira ku muhanzi, ku mu legend wo mu njyana ya reggae Lucky Dube, nk'umunyafurika wa mbere ukomeje kugenda agaragaza ko cyangwa waduprovinze ko ibintu byose bishoboka, akaba yabasha kugenda yamamara hirya no hino ku isi mu njyana ya reggae, kandi nyamara byari bigoye kubyachievinga bitewe n'ubushobozi wabo bari bafite, ariko akaba yararwanye, akaba yabasha kwachievinga ibintu byose. Nkomeje kubashimira. Nimba utarakora subscribe, bagusaba ukore subscribe, like, share ndetse na comment. Murakoze.